Ndagusuhuje kandi nkwifurije gukomeza kugira ibihe byiza wowe ukurikiye gahunda za Umuzabyara TV. Nk'uko mubibona rero n'ubundi twagarutse mu rugo rwa Mama Alice. Twabagejejeho ubuhamya bwe, tubagezaho igice cya mbere, tubagezaho igice cya kabiri. Uyu munsi rero tugarutse mu gice cya gatatu cy'ubuhamya bwe buteye amatsiko, ntekereza ko bugenda bufasha benshi batandukanye. Ndagushishikariza kandi gukomeza gukora subscribe kugira ngo n'ibindi byose tugenda dushyiraho uzajya ugenda ubibona umunsi ku wundi. Uyu munsi rero Mama Alice, reka tubanze tugusuhuze mbere na mbere. Mwaramutse neza. Kugira ngo rero uratangira n'ubundi turagize Imana kugira ngo dutangire n'igice cya gatatu cy'ubuhamya bwawe. Mana yacu ndagushimye, gushimiye urukundo dukunda, gushimiye umunsi w'umugisha wongeye kuduha. Turagusaba kugira ngo uturindiremo muri iki kiganiro. Turaguhamagaye ngo ube hagati muri twe, utuyoboreshe ubugwaneza bwawe. Dusengeye abadukurikiye kugira ngo nabo biteho, ubahe umugisha wawe kandi ubashoboze kugera nabo ku nsinzi. Nizeye ntashidikanya ko unyumvise, bisabye nizeye mu izina rya Yesu, amen. Amen. Urakoze cyane. Ngira ngo aho twari twasubikiye ubushize, wari umaze kutubwira ko kwa muganga bakubwiye ngo inda igeze ku mezi 7, dushobora kugira gute, dushobora gukuramo umwana tukamushyira muri kuveze. Ndumva ari aho ngaho ubuhamya bwari bugereye. Turarikira abantu ko bazakurikirana igice cya gatatu, ari aho ngaho twari tugereye. Ngira ngo wakomereza aho ngaho ukomeza n'ubuhamya bwawe. Nanjye mbanje gusuhuza abankurikiye mwese, muraho neza ni amahoro. Nishimiye kuba mugarutse kunsura kugira ngo nkomeze ubuhamya nari nagambire guha bene data, cyane cyane abafite ikibazo nk'icyo nari mfite cy'ubugumba, kugira ngo habeho kumenya uburyo insinzi yabonetse. Ndabakunda kandi ndabasengera cyane. Nkunda iteka kubabwira ngo humura nawe uzabyara. Nanjye narabyaye, humura nawe uzabyara. Haleluya. Reka nkomerezeho aho nari ngeze ubushize. Nababwiye uburyo nagiye kwa muganga bagasanga n'isukari yazamutse, kubera ko banziho ikibazo cya hypertension nubwo yari itakiri hejuru cyane, ariko barambwira ngo umwana reka bamusove bamuwushyire muri kuveze. Narabangiye ndababwira ngo ntibishoboka. Umwana wanjye ntabwo ari umwana nk'uw'abandi. Umwana wanjye ntabwo azavukira amezi 7, agomba kuvukira amezi 9 nk'abandi. Ndababwira ngo ntabwo nzabyara igihe kitageze, kuko nzabyara kuri 25 z'ukwa 12. Icyo gihe ndabyibuka inama yarateranye y'abaganga, batangaza ko hari umubyeyi wanze kugira ngo bamwopere basove umwana nawe bamusove. Ngewe aho narindi numvaga mpagaze ku isezerano ry'ibyo navuganiye n'Imana, hahandi nababwiye nasengeye muri rya shyamba rya Rebero. Hanyuma Imana rero yaranshyigikiye, nubwo iyo situation yari ikomeye cyane. Hariho probabilité y'uko umwana ashobora gupfira mu nda kubera tension, rimwe yaramanukaga ubundi kazamuka gutyo gutyo, ariko Imana yarandinze bigera ku itariki 23 z'ukwezi kwa 12. Ubwo nibwo nabonye ibimenyetso by'uko umwana agiye kuvuka. Kuri iyo tariki 23 isuha yaramenetse, hari mu saa 8 z'ijoro. Bahita banjyana muri Faisal. Bangejejeyo ndabwira nti munkorere ibishoboka, kuko uyu mwana ntwite ndamukeneye, ndamukeneye cyane, nkeneye kumubona, mutegereje igihe kinini. Barambwira bati ibyo wivugisha ni ibiki mada? Atugomba gutegereza ibise ukabyara neza, kuko umubyeyi wese ukibyara bwa mbere
hano tumuha chance yuko abanza kugerageza amahirwe yo kubyara neza. Ndababwira nti ko uyu mwana mukeneye kandi ko mubona isoha yamenetse, mwambaze umwana mukamumpa. Baranyangira. Ubwo urumva nageze mu saa 8 kuri 23 batangira kumpa maestoteke. Maestoteke nayafashe uwo munsi 23 24 birakomeza, ndaribwa umva narababaye icyo gihe bihagije. Ariko mbabwira nti uyu mwana arasufra, ariko ndashima Imana cyane. Imana yaramurinze nubwo nahababariye cyane. Byagejeje mu 24 nimugoroba bakabona ko umwana ngo atangiye guhumeka nabi. Hanyuma ariko nabwo ntibafata decision. Aho ngaho harimo umugambi wa Satani ukomeye uhihishe, kuko byarakomeye. Noneho bikomereye haza kubura umuganga ako kanya wo kumfasha. Hari hamaze kugera abarwayi bandi benshi. Burakeye bugera kuri 25 bashyizeho appareil yapimaga kureba ko umwana ameze, basanga umwana atangiye kugira intege nke cyane zo guhumeka. Banyirukankanye shishi itabona, banjyana mu saa 5 kuri 25. Nsubiye inyuma gato iyo tariki 25 nari narayihawe n'umwana w'umuhanuzi. Twahuriye hahandi mu ishyamba ubwo ndasubiraga gushima. Arambwira ati Imana imbwiye yuko uzabyara kuri 25 z'ukwa 12. Nanjye ndabyandika ntegereza icyo Imana yavuze. Ubwo rero kuri iyo tariki 25 mu saa 5 banyirukankanye muri salle dope, bankuramo umwana ze yarasufuye cyane. Yarasufuye, yararize nk'abandi bana akivuka, ariko avuka bamushyira mu bintu biremere by'amabombone, ku buryo n'abamubonaga bavuga bati nubwo bwose abyaye ariko umwana ntabwo ari bubeho. Ubwo aho ngaho twari turwariye Roi Faisal, hari abantu b'abanyamasengesho twajyanye kwa muganga, kuko kese yanjye urebye yashyigikiwe no gusenga gukomeye, nta guhuga kwabayeho. N'ibyo byose byabaganya amasengesho barasengaga. Hanyuma aho akivutse bamubonye bahabaho gusenga gukomeye kugira ngo uwo mwana tumugaruze. Byageze aho muganga ubwe arambwira ati Mada, ubu bintu byose bishobora kukubaho, ikikubaho ukihanganire. Ndamubwira ntumva nkubwire muga, umwana wanjye aramutse agize icyaba, narageze hano mukanga kumumbyaza mbere. Umva umuhite mushakaho mujya mbese muhite musezera akazi mwibwirije, kuko njyewe ntabwo nabyemera, sinabyemera kubura uyu mwana. Uyu mwana ngomba kumubona kandi agomba kubaho. Wenda aho ngaho icyo nabaza, ku mezi 7 wari wanze ko bashobora kukubaga ngo wenda umwana umushyire muri kuveze. Noneho uza noneho kwisabira, ahubwo nyuma kwisabira noneho ko bari bukubage. Cya gihe wari wanze ko bakubaga ngo bamukuremo ku mezi 7, wumvaga uzabyara neza nabwo batakubaze, ko nyuma wageze ukisabira ko bakubaga noneho? Oya, nari mbizi ko ndi programme nzabagwa, ahubwo njyewe icyo nangaga ni ukubyara umwana udashyitse. Ubusanzwe njya numva bavuga ko ku mezi 7 umwana abaho. Umwana abaho ku mezi 7, ariko kuko nari mfite ibimenyetso nahawe n'Imana, n'itariki nahawe n'Imana umwana agomba kuvukiraho, numvaga ntagomba kumubona mbere y'iyo tariki. Numvaga ngomba kumubona kuri ya tariki nahawe mu masengesho. Noneho ni ukuvuga ngo n'ubundi umwana ya tariki neza nibwo wamubyayeho 25 neza. OMS itegeko yatanze abaganga bubahirije, byatumye bisunika tekereza kuva kuri 23 ndi kwa muganga ndikubise ndikunda nkazabyara kuri 25. Imana yarabyemeye kubisunika kugira ngo bigere kuri ya tariki. Noneho wakomeza guhera icyo gihe umubyara, noneho ukihanangiza abaganga umwana wanjye ntagira icyaba, mwese murasezera akazi. Byaje gukomeza bite? Byaje kuba bibi cyane.
bigera aho umwana arasinzira burundu, ukabona ntareba, ukabona ntavuga, ukabona nta muvoma n'imwe ikorwa. Abanyamasengesho barasenga ntibakangabwa n'abaganga bari aho, babwira Imana ngo uyu mwana agomba kubaho, tugomba kumuterura ari muzima, niryo shimwe ryawe, nicyo cyubahiro cyawe. Hanjye nkasenga aho ndyamye, twese tusenga Imana. Aho hantu nahamaze igihe kirekire mu bitaro, kubera yuko namazemo hafi ibyumweru 2 dutegereje icyo Imana izakora. Nyuma y'icyo gihe y'ibyumweru 2 rero, muri icyo gihe umwana ameze gutyo ntiyabashaga no konka, sinashoboraga kuba namuha ibere ngo arikurure. Byari ibintu bikomeye cyane, bamushyize muri bombone bagashyira muri kuveze, bibi bintu bikomeye cyane ku buryo nta cyizere cyo kubaho wabonaga. Hanyuma rero dukomeza gusenga, hamwe no gusenga Imana iradushyigikira. Hashize ibyumweru 2 umwana atangira gusisa ibere, atangira gushaka konka, ntangira kumumenyereza kuri muha buhoro buhoro. Nyuma y'icyumweru yari yatangiye konka, ndetse n'ibara wabonaga yavutse n'ibara, mbese ubona yarirabuye cyane, ubona n'amazi yaramushizemo, ubona akantu kumagaye. Hanyuma atangiye konka, dutangira kumukarabya no kumusiga, umwana agenda agaruka buhoro buhoro. Abantu rero bansuye icyo gihe nabyaye nibo bumiwe, avuga bati burasa aravuga ko abyaye umuntu, ati mbega akantu mbega akantu abyaye, mbega ukuntu gasa nabi Abantu bose babonaga uwo mwana, bose babyanaga inzara. Kuvuga ngo cya kigeragezo cy'uko wabuze urubyaro, cy'uko batagutera inda uba udahari, bagutera inda uri hehe, byose byaje gusimburwa nuko noneho nubwo Imana igushumbusha ikabiguhaye umwana, ariko n'ubundi kigeragezo hahita haza ikindi cy'uko uwo mwana n'undi nta cyizere ahabwa. Yego, muri sosiyete nta abamubonye avuka, ngiye gusa mu mutima wanjye numvaga azabaho, kuko nari narabwiwe n'Imana ko uwo mwana azabaho, kandi akaba umwana wifuzwa, uzaba umwana ukomeye cyane. Noneho Imana yari yarambwiye ko izamukoresha imirimo y'ubutwari, nkumva ubwo ateganyirijwe kuzakora umurimo w'Imana, Imana idashobora kumuhomba. Ngiye nibwiraga ko idashobora kumuhomba, ariko abamureba bakavuga bati n'uwo bwose abyaye reka. Abantu bose barumirwaga, akavuga ati aka kana abyaye ni agaki, si uyu ni umwana, ni agakoko, ni igiki. Nyuma uko iminsi igenda ishira, yego twatinze mu bitaro cyane, ariko uko iminsi igenda ishira ubuzima bw'umwana bugenda bugaruka. Buriya kwa muganga barafasha cyane, ntabwo umuntu usuzugura kwa muganga twemeranya. Abaganga barafasha, bafite ubumenyi bafite, hari ukuntu bagufasha, hari uburyo bagufatamo, bakanagukora iyo counseling. Najyaga mbona banyegera akambwira ati ibi bibaho, izi cases dukunze guhura nazo, humura uyu mwana azabaho, dore turapima tukabona nta birenze, ariko bamurebaga nta mahirwe babihaga. Muri make mu bitaro wahamaze nk'igihe kingana gute? Mu bitaro nahamaze hafi ukwezi nyuma y'uko umwana avutse. Ariko nta birenze bihari, ibintu byose Imana yari yarabiteguye, nta kibazo cyari gihari. Unje wese akaza kunsura, nabonye itandukaniro rinini. Urumva mu myaka 9 yose yari ishize nkingiwe, nta wari warigeze ansura yikoreye. Uwo mwana yarasuwe, uwo mwana yarahembwe, kugeza ubwo negeranyije ibihembo bahembye uwo mwana bikaba miliyoni 3 z'amanyarwanda. Urumva n'ubundi ni wa mugisha yaje ari umugisha. Batanze ibintu, umva Mana ishobora byose, uwo mwana yambereye umugisha. Yaje bamubabaye, yaje tumubabaye, umuryango wari warahangayitse, inshuti zari zarahangayitse. Yego abatatwishimira batunyega birumvikana, ariko yaje ari umugisha ku rwego rw'indengakamere. Umwana yatubereye umugisha. Hanyuma wenda hari akantu ntabajijeho, hari ukuntu nk'umuntu iyo ari gusengera
nk'ibintu akeneye cyangwa se hari nk'iryo sezerano nyine Imana ufite ku Mana, nawe hari nk'ishimwe uvuga uti nindamuka ngeze kuri iki nanjye nzashima Imana muri ubu buryo, ni irihe turo watanze cyangwa se ni irihe shimwe watanze icyo gihe? umwana amaze kuvuka ataranavuka ntaranamusama, njye nabwiye Imana nti Mana nunkura ku musozi w'ubugumba ukampa guheka kwampa konsa nk'abandi bana, ukangirira neza nkabasha kwitwa umubyeyi, nibura nkabona udutoki tw'umwana, nkumbura kubona udutoki tw'uduhinja, kubera njye ari njye mwana mukuru mu muryango wacu. Nibukaga barumuna banjye ukuntu tuganza twabaga tumeze, nk'iyo nicaraga njyenyine nkimagine nkumva nkumbuye akaganza k'umwana, nkumbuye akana kanyurira, nkumva ndabikumbuye. Noneho nkanagira n'amahirwe nabyama muri za nzozi zanjye, nkajya kubona nkabona akana kamwe kuriye ku rutugu, akandi nkakikiye ku biro, akandi karimo karakurura amatwi. Noneho nkagira ikibazo gikomeye, kuko iyo nakangukaga mvuye muri ibyo bintu igihe cyose babana sinababonaga, ariko nararanaga nabo nkina nabo. Ubwo rero kuri jyewe ishimwe nari narabwiye Imana, nabwiye Imana nti Mana nungirira neza ukampa abana, nzavuga ko ushobora byose nkoresheje inzira zose nshoboye. Numvaga inzira nshoboye ari iyo kwandika, nari naranditse ibitabo bindi, ndibwira Imana nzakwandikira igitabo, kwandike mvuge imirimo yawe, sinzabica ku ruhande, nubwo abantu bazanegura bakavuga bati cya kigore ni ikigoryi kimena amabanga, ariko numvaga ku rwanjye ruhande nzasakuza, nkumva nahagarara hejuru y'inzu nkavuga ko ishobora byose. Noneho nakubita umutima kuri bwa burwayi nababwiye yanyejeje, ayiwe nkavuga nti Mana nta yindi Mana ikwiriye kubaho atari wowe. Nkunga mu rya Hana aho yateruye akavuga ngo uri igitare cy'isungwa n'amahanga, nanjye navuga ngo nta kindi gitare gikwiriye kuba atari Imana. Numvise Imana intangaje, numvise Imana inshekeje mu by'ukuri nk'uko yasekeje Sara. Hanyuma nyuma y'uko wibarutse umwana wa mbere, twumvise urugendo cyangwa se nk'inzira igoye byafashe cyangwa se byagusabye kugira ngo uwo mwana abashe kubaho abe ari muzima, ariko kandi mu buhamya bwabanje watubwiye ko ufite abana babiri. Umwana wa kabiri we yaje kuza gute? We yaragoranye nk'uko uwa mbere byagenze? Umwana wa kabiri we ntabwo yagoranye cyane, nubwo nabwo nari mfite ibibazo by'amahypertension, ariko kugira ngo mbese njye gufata decision yo kubyara umwana wa kabiri, wa mwana wa mbere nabyaye nyuma hashize amezi 9 avutse. Noneho b'abadamu twakoranaga nanone harimo umwe wansanze, arangije arambwira ati ese ati ndabona maze kutwiyemeraho ngo wabaye umubyeyi, ate se ubu umubyeyi ntubyaye umwana umwe nk'inzoka? Ndamubwira ariko kana unshaka wiki urongeye kandi urasubira? Wari umutubwiye? Nari mubabwiye ariko ndamuretse kubera ko ntabwo ari byiza. Ndamubaza ntirongeye kandi ushatse kongera kunkomeretsa, ni ukubera icyo ngendaho? Ariko iryo jambo rirambabaza, mbese ndababara mu mutima, nkajya ngenda mbitekereza, nabwo nsubira gusenga. Noneho nagiye gusengera ahantu ku Gikongoro bita Kinyamakara. Hari umusozi wo ku Gikongoro, Nyamagabe, muri Nyamagabe. Ndavuga nti Mana ndababaye, reka nzamuke uriya musozi. Kwirebera impamvu ntasubiyeyo ni ukubera yuko bari barahafunze, bari batekeye hasengera. Nuko noneho ngeze aho kuri uwo musozi ndazamuka nsenga, n'umusozi usengerwaho n'abantu benshi. Ndinginga Imana ndayibwira ntunyeze kwa kujya imbere y'Imana ubanje kwigeza, mbanza kwikiranura nayo. Ariko ngera ahantu ndananirwa, n'umusozi uruhije cyane muremure cyane. Hanyuma njyama ku musozi, umuntu atanze arahansanga, arambwira ati
byuka utaha Imana irakongeye. Byuka utaha Imana irakongeye. Ntago wumva ikinyarwanda? Imana irambwiye ngo byuka utaha Imana irakongeye. Inyongeye iki? Icyo wasabaga urakizi, Imana irakongeye, irakongeye. Nzita nzamura amaboko ndavuga nti Imana ushimwe kuko ukuyeho igisebo cyo kubyara umwana umwe nk'inzoka. Ubu ngubu nanjye njyaye ndororotse, ndagwiriye nk'uko ijambo ryawe rivuga, kandi ndororotse. Sinzongera kwitwa ngo nabyaye umwana umwe nk'inzoka. Naratashye ako kanya. Reka wenda ngira ikintu mbaza hagati aho ngaho. Ni ukuvuga ngo ubwo hari hashize igihe kingana gute ku buryo abantu batangira kuvuga ko nanone ushobora kuba warabyaye umwana umwe nk'inzoka? Byari birambiranye ku buryo umuntu ashobora gutekereza ko wabyaye umwana umwe nk'inzoka? Ni kwa kuntu umuntu agira umuntu umugendaho, umva akakugendaho ahantu hose akajya gusesereza. Ariko mu by'ukuri hashobora no kuba nabivuga ari ibintu nyine atahaye agaciro, ariko uwabibwiye bikamukomeretsa. Nta n'ahantu bihuriye, kuko urumva umwana wanjye yaramaze kugira amezi 9 yonyine ataranuzuza umwaka. Amezi 9 mbese ubwo wimbaga byararambiranye ko wasama undi nyuma y'amezi 9? Njyewe ukuntu nabibonye ni nka kwa kundi umuntu abona umugisha undi ntawishimire, noneho akaba yarababajwe n'umugisha wa mbere wabonetse, kavuga atatu reka nkitere igikwasa, ubundi se kizabyara wa kabiri. Kirishima ngo cyarabyaye kizabyara wa kabiri. Ngaho nguko. Nuko nyine no akagutega iminsi bitewe nuko n'amarangamutima yewe wenda. Yego, njye nuko nabibonye, ariko njyewe ikintu mbona kurwange ruhande, mbona ari umukozi w'Imana cyane, kubera yuko amagambo yagiye ambwira bwa mbere akayambwira na bwa kabiri niyo yatumye mfata decision yo kuzamuka imisozi no gusenga. Imana irantabara. Ngiye mufata nk'umuntu wanjye kandi ndanamukunda cyane. Nanjye ahubwo ubwo nanjye kukubaza ntabo bantu bagiye gukomeretsa gutyo abo mwakoranye cyangwa abanaga bo mubanye mute wenda nicyo nanjye neza cyane, kandi kenshi bo nta nubwo baba babyibuka. Ntekereza ko baba batabyibuka. Harimo bamwe muri bo bagiye bumva ubuhamya bwanjye bakanabona igitabo cyanjye bagisoma ko nabyanditsemo, bakambaza ati ariko se muri bari abantu uvuga buriya nanjye ndimo? Naho hamubwira ariko nibira ni ibintu byarangiye, kandi nibyo abantu bavuze kwari ukuntera inkunga ngo ndakare nzamuke njye gusenga. Mwarakoze cyane. Noneho nyuma yo kuva ku Gikongoro Kinyamakara wagiye gusenga, uwo muntu akaza kubwira ati haguruka utahe, ati yaharya akubwiye ngo haguruka utahe? Yarambwiye ngo Imana irakongeye, wahaguruka utahe, Imana irakongeye. Nyuma yaho ngaho uravuyeyo ugarutse mu rugo, byaje gufata igihe kingana gute none kugira ngo ubyara undi mwana? Ngarutse mu rugo ntibyamaze amezi abiri, kuko umwana yari afite amezi 9, mbyaro wa kabiri agize umwaka n'amezi 8, ataruzuza neza imyaka 2. Urumva Imana y'isi ntabara yasinye bita bikunda mpita nsami ya kabiri. Hanyuma ariko hariho akantu nibagiyeho gato hagati y'umwana wa kabiri n'umwana wa mbere, harimo ekari y'imyaka 2. Hari ekari y'imyaka 2 kuko barutana imyaka 2 urubundi. Ntabwo natinze sinamaze igihe kinini. Nyuma uwo mwana noneho wabyaye umwana wa kabiri, se nawe yaje ari umuhungu, ese yaje ari umukobwa, ese noneho we wamwise nde? Umwana wa kabiri nabibwiye mu ntangiro y'ubuhamya bwanjye, yaje ari umuhungu. Nawe ni umuhungu mwiza cyane, babandi babona ari babi hasi bakura baba beza cyane. Ndashima Imana cyane. Nyuma y'icyo gihe wenda ngendagana no ku musozo, umubyeyi cyangwa se umupapa w'abo bana, kuba waramaze igihe kinini wenda utari wabyara,
ukaza kubyara ariko noneho ukabona ubyaye abahungu noneho gusa nta kibazo cye kibamo noneho cy'uko akeneye kuba yabyara umukobwa. Nta kibazo gihari mu rugo, dufite abana batunyuze, turanezerewe, Imana yatugiriye neza, umutware nta kibazo abifiteho, kandi ni umuntu utuza cyane, araceceka cyane, ntabwo ushobora no kumenya ikiri mu mutima we. Birashoboka ko yaba yarabitekerejeho ariko ntago mbizi. Reka tubashimire abantu bakurikiranye ubuhamya bwawe, igice cya gatatu cy'ubuhamya bwawe, kugira ngo turimo turabigerera ibijyanye n'ubuhamya bwawe ni birebire ariko nibura turimo turagenda tugabanyaho. Ntekereza ko ngira ngo dusigajeho nk'igice kimwe cyangwa bibiri, bishobora no kuba bitatu ntawamenya, ariko reka tubashimira abantu bakurikiye kuva ku gice cya mbere kugera aho tugereye ubu ngubu ku musozo wenda w'igice cya gatatu, tubararikira nuko bazakurikirana n'ibindi biganiro bizakurikiraho ikindi gihe. Tubashishikariza gukomeza gukora subscribe, ndetse niba nta kindi kintu ushobora kubabwira muri aka kanya twasoza. Ikintu nabwira mwebwe mwese abankurikiye, mwebwe mwese abumvise ubuhamya bwanjye, umusozi w'ubugumba ni umusozi ukomeye cyane, usaba kwihangana, usaba guhora mu masengesho, usaba guhora mu ijambo ry'Imana, usaba kuzamura kwizera, kandi ubigizemo uruhare ugashyiramo imbaraga. Reka mbahe agatekerezo kamwe. Niba umuntu agiye guhinga umurima agatangira saa 12 akaba yataha saa 4, undi agahera saa 12 akazataha saa 9, ntabwo abo bantu bazanganya imibyizi, kandi bose batangira umurimo ubona bafite courage. Baba bafite courage bagahinga cyane kugira ngo bacyure umubyizi. Mwarananirwa avamo saa 4, undi avamo saa 8 saa 9. Urumva abo bantu ntago banganya umubyizi. Ibyo rero ndabigereranya n'iki kigeragezo n'uyu murimo kuri imbere. Ugomba guhinga uko byagenda kose, ntago ugomba kurambirwa n'ubwo wananirwa, ugerageza kwiyongeramo agatege, ukiyongeramo imbaraga, ugapushinga, ukagerageza gukomeza guhinga kugira ngo uzacyure umubyizi utubutse. Rero ntago guhinga gusa biba bihagije. Urabizi umuhinzi bimusaba ko atera akazatera imyaka, akazayibagarira, akazayuhira, akazayisarura, mbese kugira ngo azabone umusaruro. Ntabwo ari nonaha. Hari abantu benshi bagiye bumva ubuhamya bwanjye aho nagiye mbutanga ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, bakampamagara akambwira ati njye ndarambiwe, umugabo amereye nabi, amafamiye amereye nabi, abo dukora nabo nta kigenda. Ariko ndagira ngo ukomeze aka kanya nkubwira ngo wirambirwa, kuko nugamburura mu makuba gukomera kwawe kuzaba kubaye ubusa. Gukomera kwawe kuzaba kubaye ubusa, mbese abagushaka bazaba bakubonye. Nuhunga uwo mugabo ntabwo uzabyara ari uko mutakibana, ahubwo ugomba kwihangana, ugashinyiriza, ugasaba Imana inkomezi mu rugamba urimo kurwana. Niba ari urw'abaturanyi, niba ari urw'umugabo urwana, niba ari urwa nyokobukwe, harimo n'abafite ibibazo baterwa n'imiryango ya hafi, ba nyirabukwe, nta kigenda, uri umukazana mubi, uri ingumba, uri nyirambyirire, nta kigenda, ugasanga aramuhoza ku nkeke. Ndakwinginze byima amatwi urebe icyo ushaka, kuko isezerano ryawe rizasohora ukiri mu rugo rwawe, ruzasohora ukibana n'umugabo wawe. Ikindi kintu nasaba abadamu bafite ibigeragezo, mugerageze kurwana uko mushoboye mwera imbuto, kuko uriya mugabo agize abamujya mu matwi akamubwira ati uri ikigoryi, ubundi uriya mugore utabyara umutunzemo iki. Icya kabiri, agize kuba koko abona koko nta musaruro arimo abona ashaka, bisaba rero kumusengera cyane, bikasaba no kumwerera imbuto zidasanzwe. Imana ibafashe,
Imana idufashe muri uru rugamba, nzakomeza kubashyigikira uko nshoboye kose, mbaha inama uko muzikeneye, mbaha ubujyanama, mbasengera, kandi ndwanya n'ihohoterwa aho rizaba ryakorewe hose. Ndumva ari wo mugambi wanjye, ni ukugira ngo umunezero nabonye maze kubyara, umunezero nagize maze kwitwa umubyeyi, namwe muzawugire. Ibanga nakunze kurihishura kenshi, haba mu bitabo nanditse, mu gitabo nanditse cya Humura Nawe Uzabyara, nakunze kukivuga ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Harimo umuti w'ikibazo cy'ubugumba ushingira ku iyobokamana. Yego hariho ibibazo bituruka ahandi, bakavuga bati se abantu bivuje bo ntibabyara. Yego babyara, ariko abaganga bagira aho bagarukira, abavuzi ba Kinyarwanda bagira aho bagarukira, niba koko banavura, ariko ku Mana, Imana niyo ifite igisubizo cyawe cya nyuma. Waba utabyara, waba ufite ikindi kibazo, ibibazo byo ni byinshi hano mu isi, ariko Imana ifite igisubizo cyawe cya nyuma. Ugerageza guhungira ku Mana, kandi nunajya mu ijambo ry'Imana, ushakisha ijambo rihuye n'ikibazo ufite, ari ryo utindaho, uryuze mu mutima, urimedite, urisubiremo, wumve icyo Imana ishatse kukubwirira muri iryo jambo, maze numara kuryumva wizere ko ari ishobora byose izashyira mu bikorwa ibyo ikubwiye. Numara kubyizera urisengeremo, utuze, ibyo hanze ubyima amatwi, Imana iguha ayandi matwi. Imana ujye uyikunda gusenga Imana, uyisabe kugira amatwi yandi yumva ibidasanzwe, ugira amaso abona ibidasanzwe, kuko nk'uko nagiye mbabwira urugendo nanyuzemo, iyerekwa n'ishurirwa n'inzozi nagiye ngira, nibyo byagiye bimpa inkomezi muri uru rugendo. Mu gihe rero nta yereka ufite, ntabwo ushobora kunesha uru rugamba. Injiramo neza, Imana ibashe guhumura amaso yawe. Ijandikemo neza, udasigaje n'agasatsi na gake. Winjiremo wese, maze utabarwe. Birashoboka, humura nawe uzabyara, nanjye narabyaye, muhabwe umugisha w'Imana. ngira ngo dusoza waturagiza Imana nk'uko twatangiye twiragiza Imana, ariko kandi unababwiraho icyo gitabo cyangwa se ibitabo wanditse ahantu ushobora kubisanga. Ego, mbere yuko dusenga nabarangira igitabo Humura Nawe Uzabyara, ushobora kugisanga hano mu Rwanda, wakibona kuri librori y'Inkuru Nziza. Muri librori y'Inkuru Nziza kibamo. Hanyuma ikindi kintu nibagiwe kubashishikariza, dufite urubuga duhuriraho n'imiryango itarabona urubyaro. Twahuriye mu muryango witwa CFF, Care for the Family. Care for the Family ni umuryango wita ku miryango itarabona urubyaro. Icyo tubafasha ni ukubahumuriza, tubafasha mu bujyanama, tunarwanya, tunamagana cyane ihohoterwa ryari ryose bakorerwa. Ndumva byaba ari byiza mbashishikarije no ku wowe ufite icyo kibazo kuza muri uwo muryango. Abantu benshi barahakiriye cyane. Twatangiye mu kwezi kwa 2 2020, ariko ubu ngubu turashima Imana. Imana yaradushyigikiye. Twatangiye dusenga turi abantu bake, tugenda twaguka, ubu tumaze kuba imiryango ikabakaba mu 100 ku isi yose. Hanyuma uyu munsi tumaze kubona ababyeyi bashyize ku ibere. Imana yaradushyigikiye cyane. Ababyeyi 5 bashyize ku ibere, dufite n'abandi bagitwite bagiye kubyara vuba. Nawe ngwino wegera abandi. Buri uhuye n'abantu muhuje ikibazo, ukisanzura, ntubiheranye mu mutima, urabohoka. Guhorana intimba n'ayo marira udafite uyabwira birarushya. Ngwino wegera abandi, ngwino twisungane, dukomezanye. Ntago Imana izabura kudushyigikira, kuko Imana ishyigikira bishyize hamwe. Kuko iyo bateranye, ababiri nibaterana, Imana ngo yumva gusenga no kwingenga kwabo. Nawe ndagukunda, ndagusengera kugira ngo ugere ku nsinzi nk'iyo nagezeho. Reka dusenge. Mana nziza iri mu ijuru, ndagushimye kuko hari icyo witeguye gukorera iyi miryango inkurikiye. Uyu muryango utagira abantu nkurikiye, hari icyo warema.
wahindura amateka nk'uko wayampinduriye, wakora imirimo ikomeye n'ibitangaza, watabara aba babyeyi. Mana nziza, wahindura izina, wabahindura amazina nk'uko wayampinduriye. Uri Imana ishobora byose. Nakubonye ufite imbaraga, nakubonye ufite ubutware, nakubonye ufite ubwenge. Gira icyo ukora kandi ukireme ugisohoze. Abantu bawe bazahagarare hano bashima. Ndabizi amashimwe akwiye kuba menshi, kandi n'ubwami bwawe bwakwaguka, kuko nukora igitangaza abantu bakabyara, abana babo nibo bazagukorera mu gihe kizaza. Bityo ndabasengeye kugira ngo ukore imirimo ihesha icyubahiro kuko uri Imana. Wumve gusenga kwanjye mu izina rya Yesu, amen.